mukomere cyane ndaramukije n'umukunzi wanyu makonda agira ngo tuganire ariko twigane rya bindi bisanzwe nyina ariko kandi bishobora kutugira kamaro kuri uyu munsi ndabona ko ni kuri 27 kwezi kwa gatatu 2022 ndagira ngo tuganire ibintu bitandukanye ariko kandi muranyihanganira kubera ko karirimbo nashyize kundi bayi kiganiro cyangwa se kundi bayamajwi yanjye murakihanganira ubwo nta kundi kuntu nabigenza kubera ko hari igihe video nyikora ikaza kuntwara umwanya gufata umwanya w'indirimbo gushyiraho cya kiganiro ugasanga nabyo biri kuntwara undi mwanya ariko ni ngombwa mfite umwanya ngomba kubikora ariko ntawe ufite hari ubundi buryo ngomba kubigenza muri iminsi ndabuze rero kandi ntabwo mbuze gusa kubera ko nshaka kwisinzirira oya hari ibindi ndimo hari ibyo ndi gutegura hari ibyo ndi gushungura ndi kureba ndi kwitegereza ibijyanye na politiki y'iwacu ndi kwitegereza ibijyanye na politiki mpuzamahanga hari ibyo ndi kwandika mu isi imbere nzabameneraho imvura y'indirimbo ndi kwandika nibwo zatwa mwanya ariko ndi kuzandika kandi nyine kuzihindura ubu ntabwo biri kungora cyane nubwo bikisaba abahinga ariko ibindi ndi kugerageza kureba ibyo nabyikorera kuko nababwiye rero hari ikiri guhinduka ku majwi bivanye nyine nuko hari ibyo twahinduye ariko kandi ubundi ndagira ngo njyewe muri ya gahunda yanjye yo kuganira namwe nkoreshe inanga yanjye cyane ikindi ndagira ngo mu by'ukuri nshungure ndebe uyu munsi rero nagiye kurereka mbanze ndamutse abakunzi banjye abakunzi ba mako bakomeje kunyandikira mako kubuze bimeze bite ndamukije kandi umuntu bita mutura ndakora mukije ibitekerezo byawe narabibonye ndamukije abantu mwese abo ngabo bari aho ngaho Zambia bari Malawi bari Mozambique mukomeza kunyandikira mungira inama ndamukije abantu bari South Africa ndamukije abantu bari Ibujumbura Burundi wa mama we rero ndagira ngo uri aho ngaho Nyamihana ntabwo nkoresha amaudio sinkunze gukoresha amaudio ku butumwa ahubwo nkunda kwandika cyane ku mutwe nakoresha audio ubwo rero urambura ni wa muhungu wawe ndaha ngaha wumve ko nubona karyo uze kumpamagara numva bari bakunzi ba mako kubera ko iwabo w'umuntu nyine akenshi usanga ariho tubanza kwironda ariko nuko ubwo mbwira yiyumvise ndamukije abantu bari mu Rwanda rero imbibi zose kuva ku burengerazuba n'iburasirazuba ukageza amajyaruguru n'amajyepfo ndetse n'abari mu nda y'ubwo butaka nabo ndabaramukije abari hagati muri icyo gihugu nabo ndabaramukije ndamukije abakongomani bari Bukavu bari Goma abo dushobora kuvugana bari Uganda bose ndabaramukije bari muri Tanzania ndabaramukije bari Tanzania ngize ati mwakeye abaho ngaho ikigoma hari abantu nabo twavuganye nawo mukomere cyane abanyabikira ndababona mukomere ndamukije rero abantu bari muri Kenya ubwo rero reka nanzike simbizi niba ari ubutumwa naba nsimbutse ariko ndumva ntabwo ndaramutsa David nawe David Ngendahimana na Aristide ndabaramutsa muri make rero reka ndekere aho ngaho kuko muri chati yo kwa makoho ni benshi cyane mwumve ko mwese ndabaramukije uyu munsi ndagira ngo tuganire ku kintu ariko mbere ko tuganira nibyo titre y'ikiganiro iragira iti cyangwa umutwe ibyo bya titre mbibwiye niko kurusa imbizi niba yabyumva iragira iti icyubahiro n'umutungo niba uzi ko ubifite uri umwanzi wa FPR ibyo ubyumve icyubahiro umutungo uri umwanzi wa FPR ariko hagati aho narakomeza rero hari agakuru ejo bundi ndi ku kazi hari ku wa gatanu kanteye ishyari ryiza hari umuntu dukorana yari gukura hafi yaho nkorera ubwo aguma kuri telefone umwanya munini ndabona ndi mushenzi uhagaze kuri telefone arabona ko ari kumvunisha akazi noneho ndamubwira nti niba icyo urimo arambwira ati mbabarira rwose ndi kuvugana n'umwami ni umunyafurika no mu gihugu cyo muri Afurika arambwira ati umwami wa hehe si hano muri Amerika aba bantu
atoya ati iwacu aho tuba dutuye bivanye n'umuryango bivanye bya bindi mwita za clan cyangwa se za za ethnicity nziko uko mujya mubivuga ati rero ati umwami ati ba yamaze kumenya ko mba hano kandi maze igihe kirekire ati none rero tumuhungu we wasimbuye umwami ati bambwiye ko mfite ideni ikirwa kiwacu ikirwa kiwanyu gifite ugifite ideni ntibigenda bite ni nokuvuga ngo niba uvuka hariya kuri kiriya kirwa ukabura umucuruzi ukabura umutunzi ukabura iki nk'abantu baba hanze mu bihugu byateye imbere hari amafaranga dutanga buri mezi atandatu ati none bambariye imyaka ine ati indi nibayisoneye mwumve ibihugu byateye mwumve ibihugu bikunda abiwabo ati urabona ati dukeneye amashuri ati ubwato bwambutse abantu bavana hakurya bubazana ku kirwa ati dukeneye mu bwato bubiri ati kandi ni ugomba kwishyura ati nta kindi kintu twaguciye ugomba kuzishyura ikirwa ubwato bubiri dore wavukiye hano wize hano wakuriye hano none rero wumve ko mu bantu baserukira iki kirwa nawe urimo ugomba kugira ugomba kwishyura uyu mwenda umuhungu ari gutakamba rwose ni umugabo ariko ni umugabo nduta ari gutakamba rwose ntabona afite ikibazo ati reka rwose ati ngerageze byibura mu mbabarire nzishyura imyaka ibiri ntoya ntabwo bishoboka atumaze igihe kirekire ntibaza no gusura n'abantu b'iwanyu ati gute ushobora kumara imyaka icumi uri iyo ngiyo mwumva ku bindi bihugu mwumva uko abandi bantu bateye kandi koko nawe akabyemera akavuga ati mu by'ukuri ntacyo nigeze nkora nabanje kwirebaho ngira gutya nikorera utwanjye murumva uko abandi bantu bateye mu gihe iwacu udashobora kwibeshya ngo wubake n'ishuri nababwiza ukuri kubaka ishuri nuko utaryubaka ngo urirangize ariko hari ibikoresho ushobora guterera intebe ameza ushobora no kwiga mu gaterera n'agashiruka bute ku barimu urumva ushobora no guterera ibitabo bikenewe ushobora guterera tuvuge ushobora no guterera computer ushobora gutera ariko ibyo bintu bikoze ubaye umwanzi w'igihugu uri kurwanya leta ibyo rero impamvu mbivuga ni uko mbituruka kuri kakaruru ka ingabire virtuale watanze intebe ahubwo ishuri niba ryarafunzwe niba ryaragenze gute murantunga ariko muziko ibyo bintu byabayeho nababwiye ngo rero niba ufite umutungo ukaba ufite icyubahiro kuri FPR uri umwanzi emera bagutegeke uko uwo mutungo ugomba kuwukoresha emera bagutegeke uko ugomba kwitwara cyangwa se wemere banduze igikundiro cyawe ibyo ntabwo ari agasesishwa rumuri ni ibintu twagiye tubona ni ibintu tumaze nk'igihe ni ibintu FPR yinjiranye ikindi mugomba kumenya ni uko iyi si nta kindi kintu iyo ufite igikundiro uba ufite n'iki uba ufite n'umutungo iyo ufite abantu uba ufite n'umutungo iyo ufite abantu uba ufite ijambo twarabibonye twahera ku mugabo kose buriya ni rwigara bahereyeho oya ni benshi bagiye bambura imitungo yabo bakabambura impano zabo ibyo twabivuga wenda se reka mbere kuri rwigara kubera ko ni nyota n'umuntu navuga ko ari umuntu uzwi ni umusare w'amateka y'u Rwanda mu bacuruzi twajya kuri ba Rujugiro abo bose nta kindi kintu bazize imitungo yabo uvuga ngo iyo ufite umutungo ufite ijambo ngo rya rindi ryijyana uravuga rikijyana ntabwo iri kujya impaka ibyo bintu rero bigomba kuba ari iby'umwami nk'uko maze iminsi ndibabwira niba ufite igikundiro ukaba ufite igikundiro ni ukuvuga ngo icyo gikundiro cyawe ugomba kukibagirwa urugero twavuga umuntu twavuga muri babandi bafite imitungo twavuga nka urayineza gerard nta kindi kintu yazize umutungo azira n'igikundiro ibyo bintu rero ni ingeso za shitani ubundi
Shitani niyo yanga ko umuntu agira igikundira kwa kunzwe n'abantu. Tutagiye kure twavuga wa wundi bitango sina Gerard Gisimbazi abo mvuga mbavuga nyine bivanye nuko isi yegeranye akakanye byabereye mu Benda arambimenye. Sina Gerard uriya ni bari wenyirangarama murantunga muzi neza ko ibyiwe nabyo babyinjiye mati turatugabane cyangwa se bimeneke ibyo ngibyo twarabibonye. Twavuga umuntu nkande kwavuga umuntu wa wundi bita mironko ngo basengwa ama miliyoni ngo ya electricity mu abantu mu bafite uruganda rukora ukibagirwa kontabule wawe akibagirwa ko mu bintu mugomba kwishyura muri resort mugomba kwishyuramo umuriro kuko ufite uruganda ntiwite ku mbaraga zigomba gukoresha uruganda rwawe koko ubwo waba uri gucuruza tugende tujye ku muntu wa wundi Pierre Damien Habumuremyi wa wundi ngo wafunguye ishuri bakagira gute bakamwandikaho umwenda w'amamiliyari kirazira ko ugira igikundiro cyangwa se ukagira umutungo sabo gusa twavuga kwa mirimo ibyo twarabonye ndikuba abantu babandi bagaragara bari kuri top ntabwo abazize igikundiro n'umutungo ni benshi cyane hari umuntu nkande mu gikundiro nacyo gitera nyine FPR ishyari kwavuga Ingabire Victoire ni umuntu wari ufite igikundiro kandi n'undi aragifite yateye FPR ubwoba rero mu maza kubera ko abanyarwanda uko yabonaga ibintu ko babibonaga kuba rero yarakunzwe cyangwa se ashyigikiwe n'abanyarwanda ibyo ngibyo ntabwo yagombaga kubigiramo amahoro ntabwo ari uwo gusa twagiye tubona abantu benshi cyane twavuga nka buriya barafinda se kiko Fred icyo bamuziza mu ni gikundi afite igikundiro ariko ibyo byonyine kubera ko bazi ko Rwanda igomba gukurikira barafinda ntabwo agomba kugira amahoro igikundiro twavuga igikundiro kuri Karasira Imabure kiriya ni igikundiro kimugejeje hariya n'ukuri kwiwe kubera ko ukuri kwe kwatumye abantu bamukunda amateka ye n'ukuri kwe byazanye icyo gikundiro ntabwo rero ugomba kugira amahoro cyangwa ugira ibyicaro uri hariya ikindi undi muntu dushobora kuvugaho ni Kizito Mihigo muramuzi igikundiro cye ntabwo yari kwicara hariya afite icyo gikundiro abanyarwanda bamwiyumvamo abahutu batwa n'abatutsi ndetse n'abanyamahanga isi yose mwiyumvamo ibyo bintu bigomba kuba ari iby'umwami mwumve uko FPR iyoboye abenegihugu iteye twavuga ingero ni nyinshi cyane ziraza kuba nyinshi cyane tureka tujye hanze abanyarwanda biyumvisemo mbabare gatoya mwe kuri ka kofi kubundi gusarara hanze FDL abanyarwanda bayimvise muravuga ati rwose nimuze mudukize ababicanye mwabonye uko ihigwa bukware twavuga FLN yahizwe bukware barusesa abagina bande n'abande basankara mwarabibonye kubera ko nta muntu ushobora kukuyobora atagukunze twavuga abanyepolitiki hanze twavuga Perezida Nahimana Thomas dekada utaba kuyoboka kirazira yego twavuga RNC nubwo jewe ntayiyumvamo ariko kandi bafite bagize igikundiro bituma bahaguruka baranzika twavuga amashyaka atandukanye ari hano hanze ntabwo agomba kuvuga reka tuve kuri ibyo noneho tujye muri tara abanyamuziki benshi cyane iki kintu nanze guhita nkivuga kugira ngo ntagira uwo nkomeretsa cyangwa se nkibagirwa utuntu twose mumbabare ni byinshi cyane nshobora kwibeshya ariko nagerageje muri make mu bizaba ubwo nkuganye nimurebe abanyamuziki babandi twita abasopi muzi ko bazimye burundu bakazima ubundi abanyamuziki mubona bazimye kandi b'abahanga bari bazi kuririmba bafite inganzo bafite ibiki ubungubu hakaba hasigaye babandi nyine biririmbira ibyo barose nabo barose nimurebe namwe mumbwire mu muziki Kizito nguwo bamuvanyemo abandi baracicikisha abandi barabyibagiwe niba bashaka kuririmba
kubera ko baravuga ati n'indirimba se barandaza ku ijoro nsobanura ijambo kunini ngo nashakaga kuvuga iki mwabonye Jay Polly mwabonye aho yagiye ibyo ngibyo byose ni icyaha kuri FPL inkotanye reka tuvuge ku musizi bahati reka tuvuge kuri nyamihirwe umugabo w'umuhanga cyane ari he kasiye nta muhanga ari hehe ni ibintu byinshi cyane rero byakagombye kwereka abaturage n'abana bapfa kuyoboka n'abandi indazataye cyangwa se ubwo babwatanze imbere ngo uyu muntu anyifuriza ko natera imbere niba agateye imbere kose bagaterewe ku mutwe jyewe ndagana he ngomba kuba umucakara ibyo bintu rero ntabwo byanyituyeho gusaka kanya maze iminsi nabyo mbitekerezo nkaba ni kubera iki wajya kure umuntu biruka ugasanga arazira igikundiro niba uri umunyabwenge ubwenge bwawe ugomba kuwukoresha mu nyungu zabo mu mahano bashaka nuko nguko hanyuma rero ndumva kuri iki kiganiro ntagiye gutsinda kuko hari akandi gasubtitre nako cyangwa se akandi kaganiro gatoya ndibuze gutambutsa mu yandi masaha ari imbere munyihangane rero nagiraga ngo mbabwire ngo niba ufite igikundiro imbere ya FPL ukaba ufite umutungo imbere ya FPL menya ko ubaye umwanzi wa FPL murakoze mugira amahoro y'Imana yari umukunzi wanyu mako tuzongera bye bye bye.